Numara kucyegera, ufate ya note nakubwiye ugomba gushyiramo, wambwiye wabonye y'idolari, kugira ngo ubone uko wakira mu madolari. Dore ngiyi nayarambitsemo, dore ngiyi muyarebe ngiyi. Vuga ngo gutungana ni ukwanyu babyeyi. Gutungana ni ukwanyu babyeyi, twishimiye kwakira ubutunzi. Ngaho funga neza icyo gikoresho witonze. Yego. Koresha isikoci, gutya witonze, my nka data. Yego. Agira amufashe. Funga neza witonze. Yego. Kuko yizeye umwana, yizeye ntawamenya. Mwabirangije? Byarangiye. Ngaho ca bugufi, nurangiza wikorere icyo gikoresho ushyire ku mutwe. Yego. Ushyire ku mutwe, uretse kwereka. Yego. Nabikoze. Yagiye, nongere muhamagare. Baba we, guma gutyo, nongere muhamagare numve. Yego muganga, yabikoze, arikoreye. Wamaze kwikorera? Yego. Ngaho tura, urambike ibiganza, uvuge ngo ubutaka budashira ku gasozi. Mu ubutaka budashira ku gasozi. Ubutaka budashira ku gasozi. Uko ubutaka budashira ku gasozi. Ariko uyu mutungo ngiye kwakira utazashira cyangwa ngo uyoyoke. Ariko uyu mutungo ngiye kwakira utazashira cyangwa ngo uyoyoke. Ngaho fungura umutungo, wamaze kugera mu gikoresho. Karabaye we, karabaye gisupusupu. Ntakize mwa. Karabaye. Karabaye, karabaye. Gisupusupu. Mwana. Umutungo wawe wawubonye? Nawubonye, murakoze cyane. Izo mpuzu, uretse mubaze gato. Muganga, ndakubaza, gisupu muganga. Yego. Muganga. Yego, ndakumva. Ibintu ukoreye gisupusupu, ni ukuri nanjye ndashaka kubinkorera, ni ukuri nicyo kintu mbanjije kuvuga, kuko abantu benshi ni abatubuzi, ariko ibi byo mbonye bihamijwe na gisupusupu, nanjye mpibereye, nanjye binkorere pe, ni ukuri. Ibi bintu bikoze ute gisupusupu? Mwavuganye mute kugira ngo ibi bintu bibe bimeze bitya? Gisupusupu nayo isanzwe imufasha mu by'iterambere ry'ubuhanzi bwe, naramuzamuraga mu buryo bw'impano. Yego, wifashishije ubuvuzi bwawe gakondo. Nifashishije ubuvuzi bwanjye gakondo. Yego.